bakomeze kwitwa inzererezi ntago birakunda rero kugeza isano uyu munota ubu twicara tuvuduka amaguru yarahiye Nubu ubwo turimo kuganira abacururiza ahafatwa nko mu kajagari hafi y'isoko rya Rwamagana baracuruza bakebaguza hirya no hino biteguye kwiruka bahangana n'inzego z'ubuyobozi bavuga ko bahora bahanganye nazo zibabuza gucururiza ahafatwa nka kajagari ahitwa muri marato bitandukanye n'abandi bakora ubu bucuruzi bakunze kudacana waka n'inzego z'ubutegetsi umwe ari kuwaba barwamagana ngo nuko bo ikibatera gukora ubwo bucuruzi ari uko babuze aho bakorera isoko rya ruzuye Umurenge wa Kigabiro n'umurenge wa Nyarusange nta handi hano batwereka tugomba gucururiza iri soko n'iryo ryonyine ririmo tukibaza se niba handi mu yandi masoko tugenda tugacuruza bakadusoresha tugatahira igihe dushakiye cyangwa se ibyo twaranguye tubimaze turi gushakira mu buzima ariko hano turaza waba ugifata bibiri ubitanze kugafuka k'ibijumba bati ntushyire hasi irukanga ugende ibibazo cyo kutagiraho dukorera turi abanyarwanda dukeneye kurya dufite n'abana turera bagomba kubaho ya mirire mibi batubwira ntituyigaragaze none tuzabuzwa n'iki kuyigaragaza uza hano gushaka uko umwana abaho ngo umurinde bwacyo umurinde izo mvunja batubwira bakakwirukankana bakabimena nta kindi basaba uretse gushakirwa aho gukorera ubucuruzi bwabo kandi ngo hagendanye n'ubushobozi bwabo umva badushakira handi bakadushyira bakatubwira batani wo muzajya mukorera hanyuma uzananirwa gukurikiza inshingano leta imusaba ubona bakirukanwa akagenda Ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana busa n'ubwemera ko isoko rya ku karere ryuzuye ridashobora kwakira abashaka kurikoreramo bandi mudaherenwa Regis umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu avuga ko akarere karimo gushaka ibisubizo bya vuba n'iby'igihe kirambye by'iki kibazo akubikihutirwa ku bantu bo tuzabona uko twari twayipanze nuko dufite za konteneri zigera kuri ebyiri twazitunganya ku buryo zaba zifite uburyo abo bacuruza imbuto bazicururizamo bamaze kuzitunganya mbese abantu babishinzwe bakazicamo amadirishya ahagije tukazishakira aho tuzitereka hanyuma tukazashaka ikibazo cya burundu igihe cyo tuzaba twubatse isoko ryaba ari isoko duteganya kubaka ryaba ari no muri gare hariya nyine naho naho bazaba hari abantu bazaba bacururiza umujyi wa Kigali niwo wa mbere ufatwa nk'uwashoboye bidasubirwaho guca hafi bya burundu ubucuruzi bufatwa nk'ubw'akajagari byasabye uyu mujyi gukoresha imbaraga zikaze zirimo no gukoresha inzego z'umutekano